Ya, reka tugushimire kandi tuguhe ikaze wowe ukomeje kudukurikira ku Isano News, kuri Mama Nana Official. Ngira ngo turabakunda cyane kandi nizere yuko aho muri hose ibihe bimeze neza. Hano mu Rwanda ho turamutse ikirere kimeze neza, akazuba katse. Nizere ko namwe muri Ibwotamasimbi ibintu bimeze neza cyane. Nk'ibisanzwe rero, reka tugushimire wowe wamaze gukora subscribe, ndetse n'utarayikora ayikore, kuko niyo nkunga yanyu cyane tuba dukeneye, natwe tukabagezaho ibiganiro byiza. Nk'ibisanzwe rero, kuri kamera tuhafite umubyeyi yitwa Mama Nana. Mama Nana, tuguhaye ikaze. Murakoze cyane, ndabashimiye kumpa ikaze. Iminsi yari ibaye myinshi. Yari ibaye Ngo myinshi. hari ibintu wari uri kudutegurira. Yego. Ni umugisha kubagira, ni umugisha kugira ababyeyi nk'amwe b'inararibonye, kuko ibiganiro mutuganiriza ku muryango byubaka benshi nk'uko tubibona muri comment. Yego. Mama Nana, uno munsi se waduhishiye iki? Uyu munsi rero mfite byinshi byo kuvuga, ariko muri iyi minsi nari maze iminsi mvuga ku bijyanye n'abagabo, ariko rwose pe, abagore barampamagaye, abandi bakanyandikira ngo kuki nkunda abagabo, ngo mvugire abagabo, ngo bo simbavugeho, ariko uyu munsi naje kuvuga ku bagore. Ndabasabye rero batere agatebe, bigire hino. Reka twicare cyane twige. Cyane, ariko abagabo bigire hino, kuko ibyo ngiye kuvuga ni iby'abagabo bakwiye kumenya ku bagore babo. Reka twicare twige. Hamwe n'ibyo rero, uyu munsi nateguye amabanga 25 y'abagore. Abagabo rero bakwiye gutega amatwi bakabimenya, bakamenya uko ingo zubakwa, kuko naje gusanga urugo rusenywa n'akantu gato cyane, gato gato, kandi rwose bitagakwiye. Ugasanga umugore n'umugabo bapfuye yuko atamuteze amatwi, icyo kintu bakagipfa. Ugasanga umugabo arabwira umugore ngo ntukanduhire mu matwi, ibyo bikababaza umugore, akavuga ko atamwitayeho. Ni hamwe n'ibyo rero nazanye ayo mabanga 25 y'abagore kugira ngo abagabo bayamenye, bayatege amatwi, kuko rwose twifuza ko umuryango nyarwanda wubakika. Nk'uko twatangiye tubivuga, navuze yuko urugo ruzima, umugore n'umugabo n'abana babanye neza, bagira igihugu akamaro, kuko umugabo ntabwo yaba ari stressé mu mutwe ngo azateze igihugu imbere. Umugore ntiyaba ari stressé mu rugo ngo azabashe kurera abana bagere ku kigero cyo kuba ba minisitiri, urwego runaka. Niyo mpamvu rero igihe cyose mba numva nifuza yuko hamwe no gufashwa n'Imana umuryango nyarwanda wakubakika, kuko umugabo n'umugore ntabwo baba baterana amabuye mu rugo ngo umwana wabo abirebe ajye kwiga afate mu mutwe. Wapi, ntabwo baba ntibishoboka. baterana sentiri barwana ngo umwana nawe azagire ikinyabupfura, na cyane cyane yuko hari abana tugiye dufite barwaye ihungabana, wamubona mu muhanda agenda ukabona yabaye igicamuke. Kubera iki? Guhora abona se na nyina baterana amakofe, guhora abona inzara mu rugo iwabo, kandi rwose pe ibiryo bitabuze, ariko uburyo bwo kubijera no kubihaha aribwo bwabuze, kuko ntabwo waba warapfuye mu mutwe ngo ubashe kwita ku bana, bagaburire indyo yuzuye nk'uko bikwiriye. Ntabwo bishoboka. Niyo mpamvu igihe cyose twifuza ko umugabo n'umugore bahora barebera hamwe ibitagenda neza kugira ngo babizamure. Ni hamwe n'ibyo rero nabazaniye amabanga 25 y'abagore. Nubwo bavuze ko nitwa Mama Nana, ariko amazina yanjye ndumva mumaze kuyamenya, ni Mukazayire Devota, Mama Nana Official. Mama Nana Official. Kandi nkabashimira abakomeje kunkurikira bakanda subscribe, batera comment na like, ndetse munasharinge na bagenzi banyu, Oya, ni kuko n'umubyeyi ibintu ni mwiza na comment. Yego. Bajye bakubaza, nta kibazo, ikibazo Nta kibazo bifuza, rwose. banaguhamagare, nimero yawe Barampamagara uraza ahubwo. kuyivuga. Ndabashimira rwose, hari abampamagara bakanshimira, abandi bakangisha inama. Ni ukuri ndi hano kugira ngo tujye inama, kandi Imana ibahe umugisha. Hamwe n'ibyo rero, tugiye kurebera hamwe amabanga 25 y'abagore. Irya mbere: umugore wese akunda umugabo uri sensible, umugabo uzirikana ibyiyumvo byabo. Donc wa mugabo ukorwa ku mutima uko wiyumva. Hari ukuntu umugore ajya gutya akaba afite nk'ikintu cyamubabaje, ukabona umugabo ntabyitayeho, yaninjira akamaze ati ko mbona wibyimbije wabaye iki, kandi ni we afite hafi wakagombye kumaza ati se sheri wanjye wabaye iki, agahita yikubita akigira mu cyumba ati ngaho byimba igihe ubyimbukira turavugana. Uwo mugabo rwose uwo mugore ntamwiyumvamo. Ariko umugabo uje akamubwira ati madamu wanjye wabaye iki, akamuha hafi akanamuhanagura amarira, ese byakugendekeye bite, ese wababajwe n'iki, n'iki kitagenda. Kuko buriya niba hari abantu nabonye bababazwa n'ubusa, abagore bababazwa n'ubusa. Iyo umubaye hafi rero ukamuhumuriza kandi ukanamushyigikira muri ka kababaro ke, uwo mugabo uwo mugore aragukunda. Iryo ni ibanga rya mbere mpishuriye abagabo. Irya kabiri, umugore akunda umugabo ufata inshingano za kigabo. Buriya nubwo jenda yaje tukaringanira, uburinganire tubwumva ugutandukanye. Hari inshingano z'umugabo hakaba n'inshingano z'umugore. Umugabo rero wubahiriza inshingano ze nk'uko bikwiriye, umva nta mugore wamwanga. Iryo ni irindi banga. Ntabwo mbivugamo ntinda cyane kuko sinshaka gutwara. Nk'urugero, urugero ku nshingano y'umugabo nko kwishyura abana amafaranga y'ishuri. Urumva ikintu gisaba amafaranga menshi mu rugo. Kumenya ngo amatara yapfuye muri inzu, mbese ibikenewe byose gukorwa ku nzu, umugabo niwe ugomba kubimenya. Ubwo ngubwo byanakwisha no mu nshingano z'abagore. Inshingano z'umugore zo ni ngombwa kwita ku bana, amasuku yo mu nzu. Ikintu umugabo ashinzwe ni mpa amafaranga nkemura iki kibazo. Amashuka yashaje, imyenda y'abana yashaje, igihe wowe nta bushobozi buhambaye bwo kugura ibyo bintu. Ariko hari n'abagore bafite akazi, la majorité abagore bafite akazi n'usanga bagura imyenda y'abana, bagura ayo mashuka yashaje. Kameme ntabwo umugore ufite akazi yajya kubwira umugabo ngo amashuka yashaje. Ntabwo yajya kubwira umugabo ngo ese ngo ko amarido mbona ngo yashaje. Oya, ariko ibyo umugabo ashinzwe ni ibintu biremereye mu rugo. Yego. Ikindi cya gatatu, abagore bakunda umugabo winyuraho, wambara neza, ariko ntarebere ku wundi mugabo. Kuko niba hari ikintu abagore bakunda mu buzima, ni ukubona umugabo ari smart asa neza, yanatambuka mu nzira ati dore umugabo wa kanaka arahise. Niba nanjye ubwanjye wo kwicaye imbere, ntabwo umugabo ugira umwanda. Ugasanga umugabo ntiyiborosa, ugasanga umugabo yambaye inkweto zisa nabi. Hari n'umugabo ushaka kubwira uti zana izo nkweto tuzicisheho agatambaro, tuzihanagura, ati ndihuta nakerewe wa mugore we. Abagore atanabishaka. Abagore rero bakunda umugabo winyuraho wambara neza, agahora asa neza, agasatsi yagaconze, ku buryo nyine hashi ati dore umugabo. Bavuga yuko gusa neza k'umugabo bituruka ahubwo ku mugore. Bituruka ku mugore, ariko hari n'abagabo batabikunda. Hari abagabo bagira umwanda, niyo wamukubita umuhini akavuga ati ndeka wa mugore jya umpa amahoro. Ariko hakaba n'abandi bagabo adashobora gusohoka mu nzu ataniteye na ka parufe cyangwa agapasi hafi. Yego. Icya kane, niba ugiye gusohokana n'umukunzi wawe, umugore wawe, ukaba ufite umwenda w'ibara ry'umutuku, uwambare kuko ubururu bukurura umugore, nani umutuku ukurura umugore. Abagore benshi bakunda ibara ry'umutuku ku mugabo. Ako kana abagabo bagenzi banjye nizeye ko bakumvise, ntako twari tuzi. Icya gatanu, abagore bakunda abagabo badahisha intege nke zabo, cyane cyane iyo barimo kuzikuramo. Urugero, ushobora kuba wahombye mu kazi neza, ugahomba, ugahonga mu maso, ugacika intege bigaragara. Wagera mu rugo ugashaka kubihisha umudamu, umudamu akakwinginga ese wabaye iki? Abanabibona ko wacitse intege, ariko ukamuhisha Icyaguciye intege, biriya bintu bibabaza umugore cyane. Ikindi, niba urwaye, ushobora kuba urwaye ariko ugashaka guhisha umuntu ko urwaye. Kirazira wihisha uwo mubana intege nke zawe, yaba amafaranga yaguhombanye, ese hari umuntu wahuye n'ibibazo mu kazi, mubwira uti madamu rero byangendekeye gutya, kuko hari n'aho bigera bikagusova. Ndi bukigarukeho nitugera kuri iyo ngingo, kubera ko wabwiye umugore intege nke zawe, hari aho ugera bikagusova kubera ko akuzi neza. Icya gatandatu, abagore bakunda umugabo umutega amatwi kandi akabimwereka. Ushobora kwinjira uvuye mu kazi wenda urananiwe. Abagore burya rero turahinda cyane, dukunda gutangaza amakuru, ngahita nkusanganiza amakuru. Ndinaniriwe wa mugore we, ndinaniriwe ndeka. Ariko ushobora by'ukuri urananiwe, ushobora guhita umubwira mu ncamake uti reka mbanze njye muri dushe ndananiwe, ndaje umbwire. Bigatuma hari n'igihe anabyibagirwa, kuko ya makuru ashyushye umuciye intege ko ugiye muri dushe, ushobora no kugaruka nta n'umwanya kibifitiye wo kubikubwira. Ariko wamubwiye mu ijambo ricishije make uti ihangane mbanze njye muri dushe sheri, ndaje umbwire, akumva ko koko ugiye kubanza kwitunganya. Akajya uva muri dushe usanga nawe arimo ahihibikana mu bindi, ategura ameza gutyo, mukaba mugiye kuryama, ugasanga ya makuru aranayibagiwe. Icya karindwi, igihe muganira umuteze amatwi, aba yifuza ko wongeramo utugambo turyoshye ikiganiro. Hari ukuntu uganira n'umuntu ngo hanyuma ese none se nibyo, ese kwa kundi ubwana n'umuntu kuri telefone akajya yikiriza. Iyo wikiriza abona ko umuteze amatwi muri hafi, ariko hari n'ubwira kuri kumwumva, hariho n'ubwira ugasanga yasinziriye kera, ugasanga ko yasinziriye kera. Urumva ko abagore dufite utuntu twinshi tubakurura, kandi abagabo tuba tutazi. Icya munani, abagore bagira impungenge z'umugabo umusaba gukora imibonano mpuzabitsina bagihura bwa mbere. Uhuye n'umuntu bwa mbere, ntimuranamenyana, nta makuru murahana, agatangira kugusaba ngo turyamane. Uwo mugore ahita agira impungenge. Ni ba bantu batarashakana. Ahita agira impungenge akavuga ati uyu muntu nta muntu umurimo. Icya cyenda, mu buriri bakunda umuntu ubigendamo gahoro. Utega amatwi, bakunda umuntu ubigendamo gahoro. Muri make imyiteguro, nta guhita yifuza ko ibintu bijya mu bindi uwo mwanya. Ni ukuvuga ngo niba bageze mu gitanda, ni uko ibintu byose ubigendamo gake, buhoro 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 buhoro, cyane ko ntaho ajya muri kumwe igihe cyose, bitwaze gake gake. Iki kintu ndagitindaho kuko abantu benshi, ingo nyinshi ni kizishenye. Niyo mpamvu uzabona umugore asiga umugabo w'umukire wifitiye amafaranga umeze neza, agisangira umugabo w'umukene, kubera ko ye aramuhereza amafaranga, aramuhereza ibyo akeneye, ariko ingingo nyamukuru ntayo, ntayihari. Icya cumi, abagore baba bifuza ko abagabo babasaba ibyo babakorera igihe bari mu gikorwa cy'akabariro, cyane ko icyo gihe ubikora wishimye. Urumva niba abantu bari mu gitanda, umugabo avuga ati sheri reka dukore ibi, ese wankoreye ibi, umugore bituma muri we abona ko umwishimiye, umushaka. Yego, icyo ndumva cyumvikana. Umugore abwira umugabo cyangwa umugabo ushobora kubwira umugabo ati ese sheri tubigenze gutya, duhindure iyi pozisiyo, ese iyi ntiyaba nziza, mbese ibintu byose bikaba Kuganira, kandi nawe ubyumvireho kuko uri umugabo wubatse, uri umugabo wubatse vuba. Niyo mpamvu nateye agatebe. Nawe utega amatwi, ahubwo muzajya munyishyura, nukuri muzajya munyishyura. Tugomba kugusengerera kuko wubaka nyinshi. Abagore cya 11, abagore ntibakunda kuvuga ku bitagenze neza mu gutera akabariro. Ariko nugira amahirwe, agatangiza icyo kiganiro, ntuzabice amazi, uzamutege amatwi wumva aho bipfira, kuko ashobora kutazabigarukaho. Ntuzamubaze byinshi utararenga aho ngaho, wenda cyangwa uzabigore mu kiganiro gitaha. Ariko n'abagore nyine impamvu badakunda kubiganiraho ni iyihe? Ase wabasaba iki? Ngira ngo ibyo wenda uzabitwigisha. Oya, nacyo reka nkivuga n'ubundi ari kugisobanuraho. Impamvu adakunda kuvuga ibitagenze neza, muri we aba ashobora gutekereza ati nimvuga ko atangenjereje uko mbyifuza, icya mbere ashobora kumbonamo umugore w'ikirara, ati uyu mugore ashobora kuba anca inyuma akajya ahandi. Cyangwa icya kabiri, nimbimubwira arababara, ababazwe nuko mugaye kubw'iko igikorwa kitagenze neza. Ariko iyo bibaye byiza mukakiganiraho, ukanamubwira wicishije make, ariko sheri ubutaha rero hari ukuntu bitagenze neza, uzakosore. Ntuzahite utomboka ngo umubwire ngo ibyo wabikuye hehe, ngo ugure ikirumbo uri indaya. Nicyo gituma rero batinya kubivuga. Cya 12, abagore bakunda umugabo ubareba mu maso mu gihe murimo muganira cyangwa mutera akabariro. Apana kuzimya itara. Benshi ngo bazimye, ariko mbanza ari abakera. Oya, nabo ubanza hari ababikora. Bazimye itara. Nabo barabikora. Hari uwigeze kuza nkiri mu buyobozi bwa leta, wigeze kuza kurega nyine avuga ati jyewe umugabo wanjye arambangamira mu buryo bwose, ataraza agahita ahirika, ati kandi ntashobora kwemera ko ducana itara, ati mbese akora ibintu nk'uwiba, ati njyewe ibintu birandambiye sinzongera no kubikora. Hari n'utabivuga rero. Niyo mpamvu niyo mpamvu twifuje ko tuganira ibi bintu. Hari n'utabivuga bikamubangamira, ku munota wa nyuma nta nzara yamwishe, ukabona afashe ibyo arigendeye, kuko ntawe ari bubashe kubibwira. Aravuga ati nimbivuga barambonamo umugore w'ikirumbo, nimbivuga barambona ukundi, agafata ibikapu akigendera. Rero mwa bagabo mwe mudukurikiye, mutege amatwi iki kintu. Ashaka niba muganira, mugiranye ikiganiro, yaba ibiganiro bisanzwe by'ingenzi byo mu rugo, murebane, akurebe umurebe. Ni kimwe rero no mu gitanda, ashaka yuko muganira, mukora imibonano muganira, museka mwishimye. Mbese nagashaka umugabo w'ikiragi, ashaka umugabo uganira. Ese sheri bimeze gute, urumva bimeze gute? Ntabwo ari ugushira isoni kubivuga hano, kuko ingo nyinshi zirimo zirasenyuka kubera icyo kintu. Icya 13, nk'uko nawe nk'umugabo hari igihe wumva gutera akabariro byapfubye, n'umugore bimubaho. Buriya hari igihe umugabo abaho akumva rwose yatashye nta mbaraga afite, biri muri ya mabanga yabo nawe nzababwira, agataha wumva nta mbaraga afite zo gukora icyo gikorwa, kuko si ngombwa ko bikorwa buri munsi. Wa mugore rero ugomba kumwakira, ukumva ko nawe muri we bitamurimo, nkuko nawe hari igihe kigera ntibikubemo. Yego. Icya 14, abagore bakunda umugabo usetsa, wirekura, usabana, utuma abo bari kumwe bishima. Kuko urumva uwo mugore niba uwo mugabo niba yagiye no mu kazi, bahorana amatsiko y'uko ari butahe, kubera ko ni wa muntu uhora batera story, ni wa muntu ubaganiriza, n'abana baravuga ati ese papa ntarataha. Mbese umugabo utari igifura. Yego. Mbese ute se mama? Mama nyani wanjye. Murakomeye, turabasuhuje mwese. Komeza ubahe ubumenyi. Komeza ubahe ubumenyi, kubera ko abantu bakwiye kumenya uko bagomba kwitwara mu muryango. Yego yego, nishimiye kongera kubona mama Mignonne. Turamwakiriye cyane mama. Imana imuhe umugisha. Yego. Abagore nyine bakunda umugabo usetsa nk'uko nabibabwiye, wirekura, Bituma n'abana bahora bamukumbuye. Yewe no ku gasantere bahora bavuga se kanaka ko adaheruka kutugeraho ngo atuganirize. Mbese ntago bakunda abagabo b'ibifura. Icya 15, abagore bakunda umuntu ubumva. Nibiba ngombwa gusaba imbabazi ntuzabitinye, ni ubutwari. Buriya abantu bose iyo babana amakosa abaho. Umugore akorera amakosa umugabo, umugabo agakorera amakosa umugore. Ariko biba byiza iyo mwese muciye bugufi mugasabana imbabazi, kuko n'ubutwari bukomeye. Umugabo yakora ikosa akabwira umugore anisekera ati madamu wanjye mbabarira rwose, mbabara ni satani wanteye, mbabara nanjye sinzi uko byagenze. Ibyo bintu abagore barabikunda cyane. Icya 16, mu gihe mwashwanye umugore anyurwa na wa mugabo ukomeza guhamagara niyo yaba yanze kwitaba. Hari ukuntu murakaranya umwe agahita yikubita agafata ibyo akigendera, n'undi akikubita ukwe. Umugore rero akaguhamagara ukamukupa, akaguhamagara ukamukupa, akaguhamagara ukamukupa. Nyabuneka niyo wamukupa gatatu kirakaye, ku bwa kane mwitabe, ku bwa kane mwitabe, kuko n'ubundi uri bugaruke muri rwa rugo. N'ubundi nta mpamvu yo kwanga kumwitaba, kuko n'ubundi uri buze kugaruka muri rwa rugo bikimeze kwa kundi. Ariko niwihangana ugatsinda uburakari akaguhamagara ukamwitaba, ndakubwira ati mugabo wanjye mbabara ku makosa yabaye, kandi nawe wa mugore wanjye mbabarira ku makosa yabaye. Hari akadefu nkunda kubona ku bagabo, akumva niba mushwanye ikibazo ni uko ahita yikubita akagenda. Burya uba uremereje ikibazo ahubwo gusumbya ibindi byose. Icya 17, abagore bakunda umugabo utanga impano za hato na hato, niyo zaba zitaguzwe cyangwa zidahenze. Hari umugabo ubaha akavuga ati umugore wanjye ngiye kumugurira imodoka, akagenda akagura imodoka nka rimwe mu myaka 2. Ubwo iyo mpano irahagije. Ariko reka mbabwire, abagore bakunda impano niyo twari utuntu tw'amafuti tudahenze, ariko duhoraho. Ushobora gutahana bombo, santo bombo, ukazishyira mu mufuka, wagera mu rugo kwa kundi byo navuze mu bushize role play, ukaba wayikura mu mufuka ugashyira inyuma utifora nakuzaniye agake, agatangira kugira amatsiko y'icyo wamuzaniye, cyakora ugasanga ni bombo. Ariko ibyo biramunezeza ko aravuga tunzaniye bombo, n'ejo asanzanira ikirenze gihenze. Icya 18, abagore bakunda umugabo uzirikana uko biriwe, baramutse, mbese uko bamerewe. Ni ukuvuga ngo niba uhagurutse mu rugo ugataha ukageza saa yine ugahamagara uti ese mumeze muti, ese mwanyweye icyayi, ese abana bagiye ku ishuri, ese ukamubaza utuntu twinshi. Saa sita zagera niba udataha ukamubaza ese mwariye, mwiriwe mutese, sheri ndagukumbuye, ibintu nk'ibyo. Ikindi, abagore bakunda umugabo wihagararaho, wigirira icyizere, ariko banga nanone umugabo wiyemera. Bakunda umugabo wigirira icyizere. Niba hari ikitagenda, niba se hari igihe cyabayeho cyo kuba nta mafaranga mufite mu rugo, ariko ukigirira icyizere ukavuga uti uko biri kose aya mafaranga araza kuboneka, turayabona. Agahora yifitiyemo icyizere. Hari n'abafite amafaranga ariko nyine agahora yigirira icyizere akavuga ati uko biri kose amafaranga njye nzakomeza nyabyaza umusaruro kuzageza igihe tuzanatera imbere. Ariko nanone bakanga umugabo wiyemera. Kwiyemera mu buhe buryo? Ashaka kwiyemera ugiye mfite amafaranga. Iyo ntagira amafaranga se wari kunsanga, iyo ntagira amafaranga se wari kunyemera. Abagore ndabazi. Mbese ibintu nk'ibyo ntabwo abagore babikunda. Ikindi, abagore bashimishwa no kwita ku bagabo bakunda, ariko banga umugabo wifata cyane, wumva ikintu cyose yagikorerwa. Ni ukuvuga ngo umugore yita ku mugabo akunda pe, akumva ibintu byose yabimukorera, ariko nanone akanga umugabo wumva ikintu cyose yagikorerwa. Ibiryo biteretse ku meza ni urugero. Amasahani arahari, isorori zirimo ibiryo zirahari, akicara agafata akigira atya, agategereza ko aza akanamwarurira. Bisobanuye ngo ashaka kugira uwo muntu umuretwa. Amasogisi ngari yarimo arayareba, agahamagara ngo ngwino umpaye amasogisi. Ntabwo rero abagore babikunda. Ikindi, bakunda umugabo ubashyira mu mwanya wa mbere. Urugero uzarebe abagore bafite abagabo bafite amamodoka, umwanya w'imbere ni uwe. Yewe baba wibeshye akagira undi uwicaramo. Niyo yaba ari mama we wamusuye, mama umubyara ubyara umugore, ntashobora kumwicara mu mwanya cyangwa se ari uvuze ati mama ngwino wicara. Mbese abagore bakunda umwanya w'imbere, bumva nibo bari imbere nyine ku mugabo, kandi nibyo. Yego. Nibyo rwose. Ikindi, abagore bakunda umugabo ubafasha uturimo. Niba uje uricaye muri salo urimo urareba televiziyo, ntabwo umugore ari bukubwire ngo ese waje ukamfasha. Kiranazira, anabivuze abona ko amusuzuguye. Umugabo agahita avuga ati ariko si umugore wanjye ari mu mirimo wenyine, agahita ahaguruka akaza. Sheri nkukatira inyanya, akamufasha. Ese nkucanira imbabura, ese ngufashe utu. Niba hari ikintu kivana umugore aho yicaye kikamuzamura kikamugera nk'ahantu hejuru, ni ukubona umugabo yamufashije imirimo, biramunezeza cyane. Kandi ntashobora kumubwira ngo ngwino umfashe. Icya 23, abagore bakunda umugabo uzirikana ibihe by'ingenzi, amasabukuru, wedding anniversary, n'utundi turori nk'utwo, kandi akabimukorera amutunguye. Ibyo bintu kubizirikana biratugora, biragora, ariko ayo matariki kuyafata mu mutwe. Buriya umugabo ubizirikana rero akamenya ngo umugore wanjye yagize anniversaire. Oya, anniversaire wenda yo urayibuka, ariko usanga nk'igihe mwakoreye ubukwe byurabyibagirwa, ugasanga niwe ubikwibukije. Ubwo rero akunda akakwiba bifate mu mutwe. Umugore akajya kubona ko umuzaniye gift atabitekerezaga, niba yagukundaga 80%, bihita biba 100%. Abagore banyurwa n'umugabo bakunda, akabitaho, ubibona, ubashimira no mu tuntu duto batari biteze. Uti gute? Akamubona asohotse mu cyumba, wa sheri wambaye neza, wasokoje neza, ariko ako gashenete wakwambaye ka kandi, ariko si izo nkweto buriya ndende nta kibazo ziri bukugireho. Ye baba we, ati burya umugabo wanjye ahora ntekerezaho, ariko sheri iyo kanzu wayihinduye ukambara yayindi. Yego mana, iyo kanzu ejo bundi si yo wari wambaye, hindura iyo myenda wambara iyindi. Ibyo birabashimisha cyane. Icya nyuma, imyaka mwaba mumaranye yose, yumva uko yaba ingana kose, abagore banyurwa na wa mugabo ukomeza kuzana ubushyuhe n'udushya mu rukundo, uhora uri romantike. Nta kuvuga ngo ariko nawe tumaranye imyaka n'iyi n'iyi, ati none uracyashaka, wowe ko nkwitaho nawe urakabye, twarabyaye, hasigaye abana nibo ibintu byo kugenda dufatanye, agashaka umutwaza isakoshi, umufata akaboko, nimugera mu bantu mupresente. None ko hari abagore batabikunda, ukabona niwe utabishaka ahubwo uwo nawe afite ikibazo. Wa mugore utabishaka nawe ntabwo akunda umugabo we. Kandi noneho yareba abandi bari akabigirira ifu. Wa mugore ubikora utabishaka rero aba yaramaze kwirata, yumva ko uwo mugabo atarikiri proud. Nanjye bikubwira ndi umugore. Igihe cyose umugore ugukunda ahora yifuza ko aho uri hose muba muri kumwe, ahora yifuza ko aho uri hose mwicaranye, mu bukwe mwicaranye. Ariko uzarebera majorite abagore bamaze kugira ko udukonfuri n'abagabo, usanga no mu birori umugabo yicaye ukwe hariya hirya, n'umugabo yicaye hariya ukwe, ugasanga nta bibahuza bihari. Abo ruba rwaratangiye kwangirika. Ariko umugore ukunda umugabo we aba yumva igihe cyose amufata akaboko, ntashaka hari undi mugore, ntashaka hari undi mugore umwegera. Yego. Nyuma rero y'ibi 25 byose mbabwiye, wenda hari n'ibindi umugore waba hari ibindi yandushije kumenya yabimpereza muri comment, nabyo tukabikomantaho, ariko bike mbabwiye ni ibi ngibi. Nkaba nshaka gusaba rero mwa bagabo mwe, kuko niwe responsable w'urugo rwawe, kugira ngo urugo rwawe rwubake. Umushoferi utwaye imodoka utwaye kwasiteri y'abantu 29 uri kuri vora niwe uyoboye, yashaka yayiyobereza mu kabande, yashaka yayiyobereza muri rigori igatembamo. Ihanganira ibyo uhura nabyo, ariko ukomeze vora. Nuhura n'umugore w'igishakwe, kuko nabo bariho, wihangane. Wowe umukorera ibi ngibi mvuze hano, nawe umugore ushima azabishima. Ariko kandi wiba uwa mbere mu gusenya urugo rwawe, kuko ni wowe responsable y'urugo rwawe. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane nawe mama Nana, ku ruhare mudahwema cyangwa se ku ruhare muhora mugira mu kubaka imiryango nyarwanda cyangwa se umuryango nyarwanda, kuko mubigiramo uruhare cyane kandi turabibona binubaka benshi, turabibona muri comment iyo batubwira ati icyo kiganiro ni cyiza cyankebuye cyangwa se cyakebuye madamu wanjye bari ibyo asigaye akora, duhita tubona akazi mukora kandi turanakubaha cyane. Reka twongere dushimire abari badukurikiye, bari bakurikiye Isano News, abari bakurikiye Mama Nana Official. Ngira ngo mukomeze munyarukireho nk'uko twabivuze, mukore subscribe, mukore share, like na comment, kuko niyo nkunga tuba tubasaba cyane cyane namwe, kugira ngo ibiganiro tubagezaho bijye bibageraho mu ba mbere. Ngira ngo rero ibiganiro byacu nakagaruka, turabashimiye cyane. Imana ikomeze ibahe umugisha mwinshi cyane. Ciao ciao. Amen.